Ugomba kumvira mu rugo. Sohoka, sohoka. Ubundi si uri kunkura hano ngo njye hehe? Hano si iwacu, ukajyana. Hano ni ugomba kuguma, sohoka siriwe. Nese Sohoka. Ubundi iyi nzu warayubatse? Uvuze ngo iki? Ntabwo nyumvishe. Uvuze ngo iki? Ndambiguze, urabeshya, uzabyishyura, uzabyishyura. Ubundi se na n'umwe ukabyibuhe kajya. Sohoka, sohoka. Nabyibura nese ubishyira muri iyo nda Sohoka. yawe. Mbese yewe, igihe wahereye sinongere kuvuga, sinongere kuvuga. Niba ushaka kubona uwo ndi. Eh, naramubonye. Udatuma kamera ibyuka. Ubu. Udatuma kamera ibyuka. Yaba mama yari hano ngo akurebe. Nyanya ko yari ari hano, wamukurikiye se? Ukagira ngo wowe ibyo ngibyo uri kugira ni Mubona ibyawe, urenga ni ibyawe ra. Ubona urenga hariya, hariya, hariya. Gira vuba, sohoka gutyo. Gusa nawe. Urabeshya, umuzimu wa mama uzaguhiga. Uretse n'uwa nyoko na nyokuruza wawe, ntawe cyo wantwara, wambuka we. Sha. Ariko ubu iki kibuga kiracyari aho. Sinzi nkwereke. Rindira sha. Cyara wambwa we. Umugabo se ari mu nzu? Ako se uranshaka icyo wa mugabo we, ko nakuviriye? Nakubwiye ngo iki? None se sinakuviriye? Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Ese we. Ese wa mugabo, bite byawe? Ese mwebwe bite byanyu? Kuri guhohotera umuntu Bite utubiri. byanyu? Urimo urahohotera umuntu utubiri. Nose murapfa iki? Hakuze ntimukitabika mu bintu mutazi. None se tukure kuko Eh? mbese uhohotera umuntu utubiri. Nyakumenaho se nawe? Oya. Nyakumenaho nawe? Nose Eh? murapfa iki? Yewe waretse, murapfa iki? Mwe mwaretse nkamumenaho ariko. Mwaretse nkamumenaho. Tipe kafite ese mwana. Murapfa iki se ko tubona wabanza ari ugatuza. umwana Mureke umuruta? nyamumenaho umwana si umwana. Umwana iki gisaza iki ngiki. Murapfa iki? Uretse. Umugabo mwana mu muhanda mwana. Banza ureke agatotereka hasi. Mu muhanda. Nose Sinakubwiye ngo mvire imbere y'urugo. Urugo se wararwubatse? Sinakubwiye ngo mvire imbere Yesu we. y'urugo. Waretse, ihangane. Siko nakubwiye. Ihangane. Uyu muhanda se wo ni uwawe? Basi wenda inzu ni iyawe, wayigize iyawe. Ese mwabacunguze nawe kudonda mu mutwe. Se ufite ikihe kibazo? Hasi mwe ko mwigize abavugizi ibi. Si Kigali we. Ntabwo Mukuru muze twigize abagizi- muze mwidumbekeza abavugizi mwidunda be, hano. nuko turi Mwitera mu mata turi y'isazi mu muzi uko nzira, byagenze turi mu mwebwe. nzira, tukure ko hohotera umuntu. Mwe muzi uko byagenze. Ibyo ntabyo. Kuza mwinaga mu byo mutazi mwebwe. Afashe kuba mu gihugu cyiza kweli ubu nkawe. Nkanjye iki se urandeba wangira ute Ubwo wowe? rero urumva nawe ufite Urumva itegeko wangira ute? n'uzi ko hejuru ya hari andi mategeko kandi amurengera. Gusa amategeko niyo uyashyiraho. Kandi dore ibishoboka muri gupfa ibintu by'imiryango numvishe. Ni imitungo ahubwo. Maze- Urareba uyu muntu atakurira mu Muzibe ngaho ni mu mujyana. Uyu uriya se ni iki cyapa? Ubonye abo ni ababyeyi ubonye noneho. Ni wa Ni nyokoro ababyeyi mukuru ubonye. mukurora. Ni ababyeyi ubonye. Eh, ba nyokorome twabibonye. Gusa mwana ni uko umuntu atazi n'ibyo ari byo, ariko uba ukoze ibintu bitari byo. Zibaha nawe. Namumugiriye impuhwe. Eh, ba marume Ariko ibi turababonye. ntabwo birangirira aha wa Ni mugabo nyokorome. we. Ni wa nyokoro Ziba. mukuru Wumva mukurora. ubiryoze. Ziba. Ibyo byose uri kwiruka Ziba. bizakubera ubusa. Wewe wituka. Mujyana iwawe. Shaka tugende nyine, uba uri mu rugo ubwo ngubwo uriya niba uzamurega, niba bizagenda bite nawe nyine nk'umuntu w'umugabo nose ubwo twakureka ukarara Njyewe mu ikintu muhanda. numva rero twakora, tumutware mu rugo yoge. Arye namara kurya, hanyuma Dore uve no muri ibi atuganirize byenda, reba ni ku uko. buzima bwe, turebe icyo twamufasha, niyo twakitabaza mukuru w'umudugudu. Uyu uriya agomba kumurega n'ubundi, none se yagira. Ko ntabwo byarangirira Umva aho. aratagira, dore Mwapira imbere y'urugo. Uranije, genda kintu Aha ni mu muhanda, si mu rugo rwawe. Umuhanda se nawe ni urugo rwawe? Uyu ni umuhanda wa leta. Ubona ufite ijambo wowe. Urabeshya, ibyo unyifuriza ntabwo uzabigeraho. Gusa Ntabwo urabona nzapfa. nawe nta mahoro uri bubigiriremo, ko hari ubuyobozi kandi nicyo bubereyeho, gutabara abarengana, abagome nkamwe. Ariko si ubwo ngubwo mwebwe muba mugiherekeje aya masaha? Tubyihorere. Ndabona mufite n'umushyitsi. Anti, wowe ntabwo uzi ibintu byabaye. Anti, harya ngo ni Umusore, iki ngo cyane? byagenze bite ese ko mbona ukonje? Bamusutseho amazi. Amazi. Ubwo uzi ikigabo ariko kiri hariya, noneho ibitutsi yari afite hariya. Nyine ni tonto wanjye, ni marume wanjye. Rero kubera ababyeyi banjye bapfuye, niwe rero wasigaranye ibintu byo mu rugo. Ushobora kuba wenda yabonye ko ntangiye kugeza imyaka yo gukura, ngeze igihe cyo kuba namukura mu izungura. Byatangiye nyine yambuza amaha, akuraho access ku bintu byose byo mu rugo, iby'amazi, ibiryo, ni ibintu byose. Akakwicisha n'inzara, urashonje? Yego. Noneho nyine nagiye kubona mbona aransohoye bitunguranye, yaje nyine aransohora, nsohora n'ibintu byanjye. Urihangana. Ariko anti, iyo ubibona agahinda kari kukwica. Ntabwo, ariko icyo ni ikibazo cyoroshye, turaza kubikurikirana. Wowe babanze baguhe dushe, ubanze ujye koga. Kuva mwana, ngwino nkwereke dushe. Cya kigabo cyakwica da, abantu bubu ntibamenya. Mugacumbikira umujura, nta n'isoni? Uje gukora iki muri uru rugo? Dore wa Aho unifata mugafata umwana w'umujura wayogoje tubabarire, karitsiye. Hano ni muri toilette. Watwandagaje mu muhanda, aha ni iwacu, please. Hano ni muri toilette, Aha ntabwo uzawinjira gutyo? ari mu rugo rwawe, si no mu rugo rw'uriya mwana wasohoye. Genda gake. Aho umwana mwacumbikiye mwe Genda mufata gake, mwebwe muramuzi. genda gake. Umva musore, hano Mwe ni mu muramuzi, kabari. umwana mufashe Hano mwe ni mu muramuzi. kabari. Ari mu muhanda Musore, wa hano ruri. ntabwo ari Wahiceceka se nyine. Witumena Mu muhanda se, mu muhanda iki? Sohoka. Aho gusoranzura nkana mwe murafata umujura wayogoje umujyi wose, mwarangiza mukisanzura. Ahubwo wivagera. Ahubwo mubaze ngo yanyibye, mubaze ngo yanyibye iki. Genda umwirukane. Ariko se urambaza iki wowe ubundi? Urambaza iki? Urambaza iki? Sohoka. Urantunga urutoki z'umuntu. Nyine sohoka, sohoka muri Ubu ngubu hano Urambaza. Sohoka, sohoka vuba. hano iki kigabo Sohoka. cyane se. Ariko ujye kugenda. Mwese turi ruzabakozi. Shyiraho ubwo. Sohoka. Genda mu nkubure. Umva, ujya gusinda. Aha ntabwo ari mu Umubyeyi muhanda. wabishonda umukara. Excuse me, sohoka. Natwe ntituzi iwawe, uzabikora. Ubonye ibyo dukoreye mu muhanda? Aha ni mu rugo. Mwiborere ki? Mwiborere ki? Sinacubwiye uriya. Ntabwo tugenda. Wowe uri umusinzi, genda. Cyasinze iki? Umubyeyi wabishonda umukara sha. Hasi uriya mugabo Reka mbabwize ukuri do, mbibabwire. Hasi wa mugabo waretse ibintu byacu bikazakemurwa Ntabwo n'abayobozi. bigarukira. Ariko ufite ikibazo. Wowe wakajura wowe. Si gusa, ufite n'ikibazo. Ese wowe wambara wowe? Wisiga tumwa. Ariko uyu mugabo ntiyasa. Gashyize mu umva ibese mu murani. Cyakora ndumiwe iby'uyu mugabo. Iki kiganiro kugikubita ntibashaka abantu. Mukubite. Mureke. Mukubite umumena impyiko. Oya ngabo. Mwatinze, mwarambiwe koko. Bari kwihebye kabisa. Umva, natinze ariko mbazaniye inkuru nziza ni ukuri. Ibintu byawe byatunganye, ahubwo muze tujye kureba uwo munyokorume, turebe ikintu. Wambwira. Byatunganye, nabigiyemo. Anti yemeje ibintu arabikora. Anti, ni ukuri kw'Imana rwose urakoze pe. Sinzi ikintu nakwitura. Bo nungutse undi muryango. Ndabashimiye cyane mwese kandi bikuye ku mutima. Erega ubutabera nicyo buberaho. Ahubwo rero reka umuvandimwe tugende tubanze tujye kumwereka inzira. Si muri redi. Ndibaza uburyo ari bubifate. Umva. Ari bubifate se arabizi, ariko nawe ko yari ari guhohotera umwana. None se nawe ko yansohoye ari nijoro? Buriya yumvaga nyine ko ibyo akora ari mu nzira nziza. Oya, yumvaga ko ari inzira nziza zo kumukandamiza, ahubwo iyo areba nabi zo kumwica kugira ngo atabigira. Iyo tutamutabara ari kumwica. Muhaguruke rero. Kuri Imana isubiza igihe. Muhaguruke tugende tumusohore mu nzu, imitungo yawe isigarane. Ariko turahita tunafatira aho dusohoke. Sabe tugurira akantu. Kiriya giswa. Kadakomanga se ubundi bari mu kenda. Nzi se ko yamaze kuyigiriye ntabwo yakingura. Mungaruriye cya gisambo se? Kaze neza sha. Turaje turebe igisambo ngo igisambo kikurenza se ni iki? Ntababwira ngo ni bari noneho yabibye iki? Yabibye iki? Ariko ndabona karibu se cyangwa yabibye iki? Uduhaye karibu cyangwa ntacyo nayireke reka tuganire. Mwanyirukanye iwanyu ngo musigaranye ngo mbanze nkubwire gatoya. Wigiyeyo. Ese inzu uyu mwana ko wayangije bigeza? Ngo iki? Twe tukuzaniye impapuro zivuga ko ugomba gusohoka. Ni za mpapuro yanyibye? Sanante. Tuzambanze nkubwire icyo zivuze. Mbabarira umuhasomare. Regana n'ubaracyafite umururumba. Mbabarira. Ugomba gusohoka kuruca. Urandeba iki se? Reba hano. Kuruca ni gereza. Ibyo usomamo byose byakubabaza bitakubabaza ugomba kubyakira. Ikindi kandi nagira ngo umenyeshe yuko nta myaka 5 irashira nuje imyaka y'ubukure, so the access yo kuba wansubiza ibintu byanjye byose n'ikintu wakuye mu bintu byanjye byose, so uze gusoma amategeko urabibona. Ugomba kubyishyura ibyo wangije byose, ibyo wagurishije ugomba kubizana. Uri kureba nka mbega urubwa. Ubona uri kureba nka mbega urubwa. Aratitiye. Sohoka tete rusoho. Insi y'umujura ni mwe. Dore we. Iminota yari igeze yo kugira ngo usohoke muri iyi nzu. Ntabwo ari twusaba imbabazi kuko ntabwo ari twahemukiye. Imitungo ni iy'umwana. Basi ni karibu. Wowe se uri kunsohora mu nzu nijoro wambabariye. Ni karibu basi, sibyo? Ni karibu ntabwo twicara. Areka ubundi reka nkubwiye nta n'ikintu dupfa. Urabizi umwana wanjye. Like was yesterday bro. Urabizi umwana wanjye nta n'ikintu dupfa. Ntabwo umwana wawe wari bubimenye ko ndi umwana wawe. Ariko ntiwe wari wanyweshereje. Ariko tubabarira. Harya nagukoze iki? Niko we buriya wari unkunze. I remember it like was yesterday bro. Nari nkwanze. Oya gabanya kudutera. Uko warankunze nyine ntako utagize. Cyakoze ugende wigaye tu. Na mushiki wa ahari. Ntako utagize. Nta nubwo basaba imbabazi gutyo gice n'ubu gusaba imbabazi hejuru y'ibyo wakoze. Ubuributse. Winkoraho winyanduza. Ibintu ari kwigira ni ubugome. Bikora kuri uwo mwana ubwo bugome ufite. Ibi byose wakabaye warabikoze mbere. Batsambabariye. Ujya wibuka umumenaho amazi ariko. Ubwo rero uzi ngo narabyibagiwe. Umva ntabwo twaje hano kumva amarira yawe, icyo twashaka kukubwira cyane. Gira neza wigendere. Nafata ibikapu bye agira sohoka. Uburenganzira bwo kuba banza urebe hano. Sora ibintu byawe ugiye. Bamwita ngo icyayi. Oya winkoraho. Witonze kwikora ibintu ushaka. Ibyo bintu ni iby'abana wibyikora. Ntabwo umugabo ungana nkawe. Ubuse anti korera bano bana mu bintu byabo ariko akabarera. Abana ntabwo mbarera. Ntabwo imitungo yabo ibanditse. Nanjye ntabwo byanze. Ndagira ngo umenyeshe yuko ubu ngubu ibintu byanjye none hari uzajya bikontorora. Washatse kuba igisambo none nabyo byose urabizi. Ndekura kandi usohore n'ibintu byawe. Ugashyiramo umutima wa kibyeyi ntiyari kuzaguha ishimwe. Wumvaga ko numwica cyangwa ukamwirukana aribwo uzabona amahoro. Winyanduza. Ndakwinginze basi. Kuba nasekeje. Sibyo. Shava mu mikino. Ntabwo twaje gukina, ahubwo Zuba anti injira. mwambare anti. Injira ufate ibintu. Yanunze imbere. Injira ufate ibintu byawe maze usohoke mu nzu y'umwana. Uyu ni umunota wa nyuma mbikubwiye, ntabwo twongera kuvuga. Ndekura. Gira vuba cyangwa dukinge inzu. Mwambare. Ndekura wa Nitubikingiranamo mugabo we. Nitubikingiranamo ntuzongera kubibona. Mwambare basi. Mwambare mwambare koko. Oya sohoka. Mwambare Oya koko. sohoka. Mwambare. Wa kigabo. Muramukora. Tugende, mureke tugende. Abo. Ugira icyo wangiza sore. Mwambare koko. Kuki ntamenye koko?